Ko waritekereye kare se mugabo wanjye? Nisisaka mu gitondo kugira mbe meze neza. Ariko mugabo mwiza Ubu none se rero mugabo wanjye wagurishije inka guhaye angahe se basi? 800,000, akira 1000, ubwo uragenda. Ubwo se si 400 400, 1000 kiravamo ibikenerwa byose mu rugo. Ibikenerwa byose. Ibi nzabishoboza, nzabishoboza. Wanywa iki? Mana, igihe wankubitiye Hasoni. Ishyamba urarigurisha, ahubwo nzasanga n'uburiri wabugurishije. Uburiri. Mana, ni impano rero, ngwino reba ko Kanombe Saraje. Mugabo wanjye uriwe neza. Huma humuze nkwereke. Nzaniye impano. Huma. Ni amafaranga ariko. Huma. Amafaranga. Yesu we kamana ntabwo. Va mu maso. Uhanganye utari mu maso sha. Uyu ni responsable sha, mwumvire. Nagura n'icupa ariko responsable. Nta kibazo arega n'ubundi. Nta kibazo. Nta kibazo no kuzitwara neza. Ziraryoshe mujyana. Somaho kabyara. Iyi ni inzoga nk'abo mu Nyarwanda. Ariko abakeka yuzuye. Akira kaburetse mbare, kaburetse mbare. Kaburetse mbare. Abika yaruzuye. Ah, kaburetse mbare. Yaruzuye ariko bika. Aya niyo mafaranga ra. Aya niyo igoye kunyishura. Oya bika. Urishura amafaranga y'ibiwani weho. Amafaranga y'ibiwani. Reba aya mafaranga. Oya bika bika ariko amafaranga babi. Oya reka reka. Ibibaho amafaranga y'ibiwani. Uretse turebe. Reba reba amafaranga ari kwishura. Responsable nawe atuguriye niyishure. Ntagurisha we. Ntagurisha. Niyishure.